The General Report explains why President Paul Kagame can give interviews with disrespect dripping out of his mouth for our country and our president. A country the size of a district municipality feels emboldened to poke his fingers in the eye of this nation. This is why the SAF forces. Ndagira ngo rero n'ubundi twongere twerekeze muri Afrika y'Epfo n'abadepite bakomeje kurya karungu. Uyu munsi rero baganiriye bagaruka ku bijyanye n'imirambo yabo yaheze mu nzira itaragera mu gihugu cyabo cya Afrika y'Epfo kuva yahaguruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko nanone bafata umwanya wo kunamira ndetse no kuvuga ku bijyanye n'abo basirikare babo 14 baguye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Buri mudepite yagiye atanga ibitekerezo, ariko kandi hari bamwe bariye karungu batumva ukuntu ngagahugu gato cyane nk'u Rwanda kangana nk'akarere nka kamwe mu turere tugize Afrika y'Epfo ngo gatinyuka ko gahugu kagasuzugura igihugu rutura kandi gikomeye nka Afrika y'Epfo, ndetse rero ngako gahugu kakanasuzugura noneho umuyobozi cyangwa se perezida w'iki gihugu. Abo badepite ntibabyumva ndetse rero banasabye ko hatangwa ibisobanuro byihuse. Reka rero nkureke ukomeze ubakurikira. Thank you, Madam Deputy Speaker. We honor our fallen heroes, wish the wounded a speedy recovery, and send strength to their families and their colleagues who are still serving in the DRC. Honorable Deputy Speaker, a debate on the Defense Force was long overdue. For the last decade, successive parliaments have approved budget cuts. Madamu Vice President w'inteko nshinga amategeko, duhaye icyubahiro rwose intwari zacu zaguye ku rugamba, twifurije abakomeretse gukira vuba kandi rwose tunoherereza imbaraga tunifatanya n'abasirikare bagenzi bacu bagikomeje imirimo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyakubahwa Vice President, impaka ku ngabo z'igihugu zari zimaze igihe kirekire rwose zikenewe. Ni mu myaka 10 ishize inteko nshinga amategeko yagiye yemeza kugabanya ingengo y'imari ku ngabo zacu. Ibi rero bigashyira ubuzima bw'abasirikare mu kaga. Ntitugomba rero gukomeza kohereza abasirikare bacu bafite imbaraga nkeya kujya kurwana urugamba rw'amasasu. Amagambo y'abagize iyi nteko bita ko mu by'ukuri bari kwita ku bari ku rugamba cyangwa se ku ntwari zacu imbere y'ababyeyi n'abagore babo bashigishwe n'agahinda ntacyo asobanuye. Niba nanone muri uyu mwaka iyi nteko itemeye kongera ingengo y'imari ku basirikare bacu, aba basirikare b'intwari bakwiye kubona ubufasha bwo ku rwego rwo hejuru, haba mu kirere bakabona ibikoresho bihagije nk'uko byagenze mbere. Ariko ubu ngubu icyo mbona nuko nta kintu bashobora kuzabona. Raporo nshya ibijyanye no gucunga umutungo yatugezeho igaragaza ko nta kintu kizima bazabona. Ariko kandi ndagira ngo musobanure impamvu umukuru w'igihugu mu by'ukuri yemewe gusuzugurwa na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Umukuru w'igihugu agomba gusobanura impamvu perezida ashobora mu by'ukuri kuduha ibisobanuro ku mpamvu yasuzuguwe n'agahugu gato cyane, agahugu kangana na kamwe mu karere kagize igihugu cyacu. Igihugu cyacu gifite imbaraga, mu by'ukuri ni gute duterwa ubwoba n'agahugu kangana kuriya kagasuzugura igihugu cyacu bene aka kageni. Niyo mpamvu rero igisirikare cy'igihugu South African Air Force ati cyagabanyije rwose amasaha cyakoreshaga mu bikorwa byacyo. Muribuka mu mwaka wa 2012 2013 indege za gisirikare zagenderaga amasaha 12,000, ariko ubu ngubu ni amasaha 712 gusa. Ibi rero bigomba kugaragaza neza ko twamaze kugira irindi terambere mu gisirikare. Ibi kandi risobanuka ryabaye buri mwaka, naryo rigomba kugenda risobanurwa kuva mu mwaka wa 2013, kandi na ruhare rwafashwe rwo gukosora ibi ngibi byose. Niyo mpamvu rero nanone tugomba kugira ubunararibonye bukomeye kandi tukabisobanurirwa n'abagize igisirikare. Iri gabanuka ryagize nanone ingaruka ku myitozo ndetse n'iterambere ry'abasirikare. Bamwe muri bo rero batakaza ubushobozi bwabo, byatewe rero n'ibibazo by'inganda zikora ibikoresho by'igisirikare, kubura ubushobozi bwo kugura ibikoresho ndetse no gusenyuka k'ubushobozi bwo gutunganya intwaro. Madamu Perezida, dufite ubuyobozi bukuru bw'ingabo bwanga gukurikiza ihame rya demokarasi n'igenzura rya gisivile, bwagize uruhare rwose mu kwangiza imiyoborere, icungamutungo ndetse no gutegura ingengo y'imari. Ubu buryo rero buteye akaga, bwateye rwose ubuzima bw'abantu nkuko twagiye tubibona. Ibi bintu rero bigomba gukemuka. Ni ibintu kandi bigomba gukemuka mu buryo butatu. Icya mbere hakenewe igenamigambi rishya ry'igisirikare.
igisirikare mu by'ukuri cyo mu mazi, igisirikare cyo mu kirere, harimo rero no gukoresha urubyiruko rushya ruzongera ubushobozi bw'ingabo zacu zo mu kirere ndetse n'ahandi. Minisitiri w'ingabo agomba gutanga ingengo y'imari yongerewe maze iyi nteko nayo ikagena ko iyo mari tuyemeza mu rwego rwo kugira ngo tugire igisirikare gikomeye. Perezida agomba gushyiraho ubuyobozi bushya rero bw'ingabo buyobora neza urwego rwa gisirikare maze narwo rukareka kohereza abana bacu b'abanyafurika y'epfo mu mirwano itarimo ibikoresho bihagije. Ni hagasuzuguro kose gahera. Gukomeza gutinda kuri ibi bibazo no kubivugaho no gusuzugura intwari zapfuye. Igihe cyo kugira ibyo dukora ni iki ngiki. Ndabashimiye. If this parliament will this year vote for a budget that amounts to peanuts, those brave soldiers should have had the benefit of close air support, which they have had before, but they had little to nothing this time. The latest Auditor General report explains why President Paul Kagame can give interviews with disrespect dripping out of his mouth for our country and our president. A country the size of a district municipality feels emboldened to poke his fingers in the eye of this nation. This is why the SAF force has seen a decline in the number of hours their key assets have been productive, with aircraft flying a total of 712 hours for force employment. This is down from 12,000 in 2012-2013. This decline has taken place under each financial year since 2013 without exception. This amounts to criminal negligence. The decline in available capabilities has had an impact on training and development, with several aircrew losing their currencies. The decline is caused by the reduction in Arms Corps dockyard capacity, as well as the inability of DENEL to procure material for our troops. Madam Deputy Speaker, we have a senior officer corps that refused to submit to civilian oversight, have overseen a collapse in governance and strategic procurement, financial planning and leadership. Such an environment costs lives, such as we have seen. 3 things must happen. The first, we need a new strategic plan for the Defense Force, the Navy and the Air Force, including the hiring of younger personnel to strengthen our capabilities for the long term. Second, the Minister must table an enhanced budget for the armed forces, and this Parliament must reject it if it is inadequate. Third, the President must install Defense Force leadership that will run that institution properly and not get the sons and daughters of South African mothers killed. Anything less will dishonor the memories of the soldiers we send on such difficult missions. The time to act is now. Thank you.